no munsi ndumva nishimye cyane kuko no munsi nari narateguye none inzozi zo nari mfite ndumva zageze kuri no munsi ndumva nishimye cyane nta kindi ndi gushima Imana kuko ariyo yateguye no munsi kandi kayushoboje ndumva mfite amatsiko cyane kuko one narakunze ndabona tugiye kubonana kandi tuzabana ibihe byose ya ndumva nishimye cyane cyane uyu munsi nari nkutegereranyije amatsiko ya ndumva meze neza ku mutima Arine ndamukunda cyane kuko anyereka umutima mwiza aranyishimira kuko nayo nicyo cyatumye mukunda niyo mpamvu nayo nzamukunda kugeza igihe iteka ryose ndagukunda cyane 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 numva ngiye kuzakubera umugisha tugihagaze eka turebere hamwe isomo riboneka mu gitabo cya mbere cya Mose cyitwa Itangiriro ibice bibiri umurongo wa 18 handitswe ngo kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye anibarize Steven we mugabo mbe Steven umubyeyi wawe cyangwa abavandimwe bawe cyangwa inshuti zawe zaba ari zo zaguhitiyemo kurambagiza Aline yeah oya niwe wabyihitiyemo njyewe mana iguhe umugisha urihangara nawe nubwo bigoranye baba baraguhatiye iwanyu kugira ngo uzashingirwe Steven oya aravuze ngo oya impamvu mbibaza nta burenganzira mfite bwo kubyinjiramo igihe ababyeyi cyangwa se inshuti batiye abantu kubana ariko kuko ari bo babyihitiyemo reka nako tubyemere ko ari bo babyihitiyemo dukomeze umuhango wera ubukwe rero n'umuhango wera bamaze kubasomera isomo riboneka mu itangiriro igice cya 12 umurongo wa 18 ndaje nsoma nanga musubiramo tahera ku mugabo jewe Steven irakiza jewe irakiza Steven ndagutwaye wowe Aline Gumbere umugore w'isezerano ngo tubane mu byiza mu bibi dukize dukenye turwaye turi bazima tubyaye cyangwa tutabyaye kuva uyu munsi kugeza dupfuye Imana ibidufashemo ndagutwaye wowe irakiza Steven
Nagutwaye wowe Irakiza Steven. Ngo umbere umugabo w'isezerano. Umbere umugabo w'isezerano. Ngo tubane mu byiza. Tubane mu byiza. Mu bibi. Mu bibi. Dukize. Kize. Dukenye. Kenye. Turwaye. Turwaye. Turi bazima. Turi bazima. Tubyaye. Ay. Cyangwa tutabyaye. Tutabyaye. Kuva uyu munsi kugeza dupfuye. Musi. Imana ibidufashemo. Nishimiye kuko waremye Aline ndetse na Steven karabaremeye kugira ngo uyu munsi tariki 27 z'ukwezi kwa 8 kuri ari umuntu 2022 kugira ngo bazahure bazabane akaramata maze urugo rumwe rukubaha izina ryawe rihabwa icyubahiro wowe dusohoreje amasezerano turabakuragije kugira ngo uzabahe urubyaro abahungu n'abakobwa kandi data uzabarinde kirogoya mu rugo rwabo uzakomeze ubahimigisha wasezeraniye bagukunda n'abakozi bawe uzabarinde gucogora murimo bakora bazagukorere kugeza ku iherezo uzabahe n'ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu. Amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen.
except for be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go up, and then you open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Sister, we want my seat until where they find the key. One day you go on trees. Amen. Amen. Then not wait on losing job. Landlord come they do like God. One day you go be a lord. Amen. Watch and see in no go day. If you believe it, say amen. No, amen, amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen, amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Go favor you. Amen. Great men go honor you. Amen. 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 One day you go sign the check. Oh. You self go drive that Benz. Oh. This life go still make sense. Oh. Amen. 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 Your children go make you proud. Oh. Amen. Bad people no go pull you down. No. Amen. One day you go run this town. No. Oh. Amen. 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 You self go spray me money. Baby, go call you and me. You self go host the party. Amen. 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 Dangote go be your friend. Amen. Otedola go be your friend. Amen. Adenuga go be your guy. Amen. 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 Elubelu go be your guy. Amen. Abdusamad go be my guy. Amen. Rabbi, you go be my guy. Amen. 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 Your life no go end in shame. Amen. Your business go bring you gain. Amen. If you believe it, say amen. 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 Manuel, wanyemerera ukagejuru maze tukaramukanya. Ndahari ndahari. Ngira hino turamukanye dore ko tukatumaze n'iminsi tutabonana. Imyaka ni myinshi koko. Imyaka ni myinshi. Muraho Manuel. Muramahoro. Namahoro. Turi kugenda ku tapi ry'umweru. Ntabona siko nakwiteguye nyine cyane. Ndabibona. Ni tapi y'umweru kabisa ikwiriye Manuel. Ni ukuri. Manuel rero tubahaye ikazi wacu. Kimara kubona ubutumwa bwawe ko tariki y'umunsi 28 z'ukwezi kwa 8 umwaka wa 2022 umenyesha ko uzaba uri mu rugo rwacu, naragiye negera umuryango wanjye maze kuwegera mbabwira agakuru keza. Ndababwira nti iyi tariki ya 28 amasaha nk'aya ngaya tuzaba dufite Manuel ndetse n'umuryango we mu rugo rwacu. Ubwo rero abasore bashoboye gukama bajya mu nka barakama, ababyeyi bashoboye kubeta bajya ku rusyo barabeta, bashigisha akagage kandi mpero kugakunda kuko twarataramanye, ndetse abandi basore nabo bajya mu ntoki barakama maze bakamya gatobe keza gakwiriye Manuel. None rero Manuel, uyu munsi nkaba nifuje kukuzimanira kandi nkaba ngufitiye amata y'inka n'ayisuka. Maze rero Manuel, ntaramwakira muryango mwiza w'abaturagara, nagira ngo munyemerere maze mumpere Manuel amashyi. Ayo ni amaboko mwagombye kumuramutsa mwese, maze tumwakire mu rugo rwacu. Murakoze cyane, ngo urakaza neza Manuel. Rero wabyumvishije, urakoze cyane, urakaza neza, urisanga. Amatwi ndabafite nakumvise pe. Nuko nuko. Ngaho rero Patrick, ngaho pfundura maze ushikirize umusaza Manuel, ubona uko yagenze urugendo rurerure, maze yumve. Amashanyarihe mwayibonye mbiza.
iyi ndabizi iraza kumenya uritama natubwira kandi ku kamera mbega mbega manwe wabibonye iyo mupfunduye urukano nako umutemeri iwanyu bigira ngo ti ubwo nuvuga ngo ni karibu manwele yego mwakire rero musome abana mwagenza urugendo rurerure n'izuba ryinshi yego ariko ni ikaze tubahaye ikaze manwe karame karame aho rero ku buzima bwacu muryoherwe mu gifaransa aravuga a la santé amashi hanye a la santé amashi menshi ababyeyi bose tudoherwe maze rero manwel ndabona wagenda urugendo rurerure ntabwo ari ngombwa ko nkomeza kuguhagarika ahubwo ongera usubire mu mwanya wawe twanatarama wicaye si ngombwa ko naguhagarika kandi nzi ko wagenze urugendo rurerure urakabyara byagije nuko murakoze cyane muryoherwe kandi Thank you.
chama baba que iba yo amase ya shoya nyuya nyiswe ikyo tumifuriza murugo mwe mwisa rusabe ibuta mana tekereje gihe kitari gito ndavuga ati Arine mubyara wanje iyi ndirimbo izakubakireweho na Steven rero ibakore ku mutima murakoze cyane akoze cyane urakoze cyane muneza Bari kuririmba ni nyamwangu
Mateka darebi juru ito muma soyanyo amashime si chane oh ati wichama nubwo imana yakumpaye tukavukana tugasangira byose tugasangira kuvuka ukaba musaza wanyu akubera mushiki wawe nkagukunda nawe ukankunda imana ikagutana ikaguha umuhogo mwiza nk'uwo nguwo ngo urakoze ku mpano nziza umpaye ndishimye nubwo mbona ndira saa kandi kababaro ahubwo nukubona urukundo mu nkunda mwongere muhuza ibiganza dushimire munezero ku ndirimbo nziza ririmbiye abageni bacu umuryango wa Steven ni inshuti zanjye uhereye kuri bucura ukageza ku mubyeyi mukuru niko nabivuga Steven mu ruhande rumwe ndamubyaye ariko ni inshuti yanjye Aline ni umuvandimwe Aline nawe buriya ni umwuzukuru mu byukuri ubukwe bwabo buranshimishije cyane Steven imana izabahe umugisha mu rugo rwanyu we na Aline muri make rero sinshaka kurambanya ndabashyigikiye mbahaye inyana y'ishashi kandi Steven aho ndagiriye urahazi
nguhaye inyana yo muri Afrika nujya mu Rwanda uzajye kwicura nidutinda kujyayo utuma mukuru ngo abayanga kugira gute Paul nzamutuma ajye kwigucurira murakoze Imana ibaho umugisha hari ubutumwa mfite uretse Bibiliya yabose Bibiliya niyo mbahaye ariko kugira ngo mbubakire mwembi mama abahaye inka inyana y'ishashi yo muri Afrika ntago muri ntago tuzayimuka yo muri Afrika cya kabiri famiye Kamari Muzungu nawe abahaye inyana y'ishashi n'ubutumwa yantumye undi famiye niyo mugabo Muzungu nawe abahaye inyana y'ishashi famiye Kayobotsi Muzungu abahaye inyana y'ishashi nange bwite niziye rero nkaza nkabibonera nange hamwe n'uyu mumama duhagararanye tubahaye inyana y'ishashi Imana ibahe umugisha Steven baguhaye inka cyane ndishima umwana wanjye Arina zisiga Arine nguhaye igisabo ati Arine mukobwa wanjye ntabwo muzagira inka ngo tugumirize ibisabo muzacunde kandi murese igisabo ndakiguhaye ejo nzakijishura nkiguhe iri ni juru rito urugo rwiza ubundi ni juru rito none mu buryo bwo kububakira kugira ngo bazagubwe neza bagire urugo ruhire nanjye mbahaye inyana y'ishashi imana ibane namwe mu buryo Imana ari muri mura wanjye najyaga nza mutuma akajya akankunda cyane mbese cyane cyane nuko ise ni ukurikira data bwa kane none nanjye ukaba ari umudamu wanjye none nanjye muhaye inka kandi izaba kamirwa amata azakamira n'abandi Imana izaba urugo rwiza ubwo dufite nanone ubwo nkaba nguhaye inka inyana y'ishashi rwose Uwiteka bagirire neza batanze inka zirakabyara kandi ziracyaza mu nka wahawe harimo n'Ihabimana inyana y'ishashi ntabwo ari umutavu ntabwo ari umutavu ngokanyuhenzegawe maze urugo rwawe ruzagira amata n'amavuta ruzagira abana umuhungu n'umukobwa Yesu azaba umugisha nkuko tubyifuza ariko bizaba natwe nk'umuryango twifuje kumushyigikira mu rwego rwo kumushyigikira twifuje kumuha inyana y'ishashi igihe azahugukira azazacyure kuko irahari murakoze arakoze cyane batatumushyigikije inyana nziza Imana izabaho umugisha kandi muzabyara ari hungu nakobwa muzabaranda ku mata ku ruhimbi nibyo tubasabiye ndi kumwe n'umuryango wanjye nuko bamwe ntari kumenya aho bari ariko twari twazanye tubahaye inka iyo nka izabakamirwe kandi izabashimishe nanjye kubwa ibyishimo by'uyu munsi yatweretse akatwereka ibirori we na Rene turabishimiye cyane muzagira urugo rwiza muzubake ku rutare ntimukubake ku musenyi urugo rwanyu ruzakomere muzabyare hungu nakobwa nanjye babahaye inka nanjye ndi nyoko wanyu mbahaye ibyansi muzatereka amata ku ruhimbi ntimukabure icyo muzajya muha abashyitsi babagana nanjye nicyo mbifurije rero uyu mwana Steven ni umwana wanjye ndi nyirasenge mu by'ukuri ibirori batweretse biratunejeje bitumye duhura n'inshuti n'abavandimwe tutari duherukana Imana ibahe umugisha amen kandi Imana izabaha kubyara hungu na kobwa kandi kiruta byose muzajye mukunda Imana kuko aho ngaho
niho gukomera k'umukirisitu utangira urugendo kuri Imana ibaha umugisha rero ubwo rero nanjye nkaba nabageneye impano ni impano nziza cyane ubwo nimugera mu rugo murayifungurira banezeza Imana ibaha umugisha kandi ibahe kujya mbere mu by'umwuka no mu by'umubiri izina rya Yesu rihabwe icyubahiro amen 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 none ndamushimye akagapfukire uragapfundura aka nagapfukire ariko urakishimira urakoze cyane mubyeyi mu ijwi rero ry'umuryango wa mama uyu ni mama ni nyirasenge wa Steven aravuze ngo akanagaseke k'ababyeyi ariko ntago umwana yamwereka ibirori ngo abure kumuremera akaba amwemereye inka ejo cyangwa ejo bundi ikazagera mu rwuri n'umuryango wanjye twatekereje kuri Steven mu by'ukuri umuryango w'abaturagara kubona baratubyariye mama natwe tukavuka tukabaho mu by'ukuri turawishimira kandi turawukunda nanjye n'umuryango wanjye twatekereje kuri umuryango wa Steven na Aline natwe tukaba tubemereye inka ejo cyangwa ejo bundi tukayigeza mu rwuri murakoze Steven warakoze gukunda Aline yego yahenze ariko warakoze kwitangira ubuntu bye nka murakoze cyane n'umuryango wanjye ushyikira umuryango wa Steven rero tumushyikira muri byinshi ariko ukunda cyane uramugabira yategeteko cyiza njyewe n'umuryango wanjye tumugabiye inyana irwa ku mwimana Steven turi kumwe bakagirira abavandimwe bombi ari umukobwa ari umuhungu kuko bubatse akaba ari abana bacu ku iterambere batuhaye mfite inka yiriza ndayibahaye ngo mfite inka yiriza ndayibahaye tukwifurije urugo rwanyu ngo ruzabe urugo rugendwa kandi imbere ya byose Imana aba ariyo muzashyira imbere kandi muzabyare hungu na kobwa twese nk'umuryango tubifurije umugisha Imana ibahe umugisha twishimiye ibirori yagize kugeza uyu munsi bitagize ikibazo na gito none rero nanjye kumushyigikira aho aragiriye aho turagiriye arahazi nta magambo menshi nanjye mfite ko navuga byinshi ariko nanjye mfite inyana y'ishashi ndayimuhaye Steven nkuko yavuze Steven ni mukuru wanjye mvuze byinshi navuga byinshi kuri Steven ni mukuru wanjye kandi inshuti yanjye ego na Demayi nawe ni inshuti yanjye ako ngo inshuti yanjye kurushaho mfite inka data yampaye yampaye ari ishashi yarabyaye iyo shashi yabyanye Steven n'umuryango we izabakamirwe murakoze Steven uko duhuye nk'ababyara be twahoraga tumwishyize umugore buri munsi tumurangira tugira dute yasaga naho turi mu ideni ry'umugore kuko arivuye ariko nta maseka mugira ngo yarabari mu ideni ry'umugore turi mu ideni uko twahoraga namurangiraga nkamubaza ahegejeje kuri ibi byishimo kuba avuye mu ideni ryacu akaba tuzaniye Aline natwe nk'ababyara be tugomba kumushyigikira tumuhaye inka twishimiye intambwe wateye twishimiye urugo rushyashya ugiye kubaka kubw'iyo mpamvu rero namwe tubahaye inka muzakira amata ku ruhimbi murakoze cyane dukuri twabateguriye impano iyo mpano kandi turizera cyane kuri bo bashimishe ni impano natwe twarebye twumva turayikunze ariko iraremereye cyane twakoze uko dushoboye kose turayitwara tuyishyira mu rugo nimugera mu rugo murayihasanga kandi nimuyifungura irabashimisha nkuko natwe yadushimishije rero nicyo cyari kiduhagaritse ahangaha ni ukuri ibashyigikire mu rugo rwanyu kandi twifurije umugisha muzabyare kobwa na hungu urugo rwanyu ruzagendwe na bose nanjye kubwa ibyishimo by'ibirori yatweretse namuzaniye impano murakoze twamuteguriye impano imushimishije nayifungurira mushimisha we na Aline ni impano twabateguriye ibashimishe cyane nk'abashiki bawe nanjye nishimiye uyu munsi mukuru w'ubukwe bwa Steven na Aline Aline akaba ari inshuti yanjye Steven ari mukuru wanjye nishimye cyane none nta kindi nakora kirenze kubaha inka
ifite amezi ndayibahaye Imana iduhane umugisha. None kugira ngo Steven tumuremeshe njye n'umuryango wanjye dufite inyana nziza yiriza ntabwo iri hano ariko inzuri zacu nzi neza ko ziri hamwe no kwa Gatemberezi nzi neza ko ziri hamwe no kwa Gaterura maze ejo n'ejo bundi nibagera mu Rwanda na Steven azaba yamaze kuruhuka bazavugana bajyane na data ajye kubacyurira iyo nyana murakoze cyane. Tumuzaniye imbuto z'amoko yose. Izi mbuto zizakunezeze nawe hamwe na Irene zizabanezeze. Ni imbuto z'ibiribwa ariko tubishimiye kuzagira imbuto z'abana mukazabyara hungu na kobwa mukazabona bana muzajya mugira mukazagira ibyo mugaburira abashyitsi mukagira n'ibyo muha abana banyu muzatunganirwe muzagira amata ku ruhimbi muzagira abashyitsi bazaza babagana Imana ibahe imigisha. Utu tuntu tubahaye turafunitse twabashimiye ubukwe bwanyu kubona abana ujya mu bukwe bwa butya none izi ni tundi tw'uruhande tubazaniye muzadupfundura mwishime muzabyare ubona kobwa mbese mugire n'abagenzi mu rugo mubahe ibyo kurya ntimukabura ibiryo ntimukamura amata. Uyu munsi ndanezerewe cyane nijejwe n'ubukwe bw'umuzukuru wanjye. Uyu mwana wari kumubona nyina yunabyaye ni uwa kabiri mu bana banjye. Uyu nguyu ni umuzukuru wanjye nibwo mpagarariye urugo rwa Rwamajonge Burasini yaruhagarariye baramubyaye ariko njye ndamurera none ngeze yo kumushingira. Umuntu uri gushima Imana cyane Imana irankunda ni umukobwa wagombaniro urya njye Imana irankunda cyane iragukunda mukure. Uyu n'undi mukozi kwa cumi nashingiye Kabucura none bune nshingiye umuzukuru wanjye imfura y'umuryango yitwa Katamatako. Kuko nguyu Katamatako kuko ni umuzukuru wanjye wa mbere ariko mfite ikindi kintu narangaye irarangaye ntiyema bihambwe none baramunshikanye ariko nta kuntu nzamusura. Uzamusura none ushatse ikintu cyo munezeza cyo kumuha nashatse kujya gutanga umwana we kujya gutanga umugore we kaba natekereje mfite ijya ibyara imvura iguye mu kwezi kwa munani. Iyo iyo kwezi kwa mutishingiye niko bayise none mwana w'umwana wanjye iyo nka ndayiguhaye iyo nka uzayikamirwe abashyitsi nibagera muri abandi bakabura icyo banywa abapeterija bose n'abandi bose maze izabyara ibimasa byo gushyira ku mufuka ugira amadolari menshi n'amafaranga menshi umurongo kugira ngo iyo nka yageze mu zindi ariko mfite ibyo kwa veterineri nashatse kuguha inka yo mu Bugarama mbona ariko ntarengerayo nemera kuguha inka yo muri Amerika. Izo Arine uyu nguyu sekuru Rwamajonge na mama wanjye nikurikirane. Arine uyu nguyu ni umuzukuru wanjye ijana ku ijana umuryango wanjye ahangaha aba ni ba nyirarume uyu ni Nyirasenge ari rwose numvise ngo Steven ngo yabaye inshuti ye byaratunejeje cyane. Steven uyu nguyu turabana mu rusengero ni umudiyakoni ntabwo yiganda rwose. Steven uyu nguyu Imana izamuha umugisha. None kubwiga ibyo rero nkanjye n'umuryango wanjye ba nyirume wa Arine rwose
tubahaye inyana y'ishashi muri kino cy'umweru ndaza kubashurira umuryango wa munyakazi murakagira inka cyane ubundi nyirakuru rwose amuhaye kado agati y'amasiko ka kugo gushikira umuryango natwe tubahaye inka ishashi nibahuguka bazaza kuyicura umbyare baheye urakoze cyane murakagira inka mubyeyi uri umubyeyi mwiza mutari gito kwishimiye ibirori mwakoze uyu munsi rero natwe tubahaye inka nk'ababyara bari neriza muzabona amata izabakamire n'ukuri muzagire urugo rwiza murakoze cyane arakoze cyane musaza wacu uko mutubona ngaha rine n'umwana mwiza yatubereye umwana mwiza atubwira ko ashaka kubaka turamubwira ngo tuzamutera ingabo hano twafite inka ebyiri tukaba tuzimuhaye ngo zizamwubakire uru ni urwandiko rw'inzira inka ruzabagezaho izi nka ziri bazabyare hungu na kobwa bazagira amata ku ruhimbi arine turi kumwe nawe arine ni mukuru wanjye turamukunda cyane rwose azabyare hungu na kobwa azagira amata ku ruhimbi urugo rwe ruzagendwe cyane uwiteka azabahe umugisha cyane urakoze cyane mwifurije ubugingo buhoraho iki gitabo bazagisome kizabubakira kizabafasha mu rugendo batangiye rushyashya nibisunga ijambo ry'Imana ntabwo urugo rwabo ruzabananira bazarwubaka mu buryo bwiza kandi bukomeye nkabari impano mbashyikirije ndacyariyo kandi nkaba nifuje no kubashyigikira mu rugo rwanyu mfite inka ndayibahaye muzagira amata ku ruhimbi kandi muzabyare hungu na kobwa murakoze cyane nk'umugore wa se rero nyina wabo wa Arine bamuhaye inka bamuhaye ibisabo nanje sekuru yamuhaye inka nyirarume amuha inka nanje iyo nka nyikurikije igisabo murakoze ntukabura amata ntukabura ibisabo ntukabura icyo wihera umwana mubyeyi rero ku birori byanyu mutweretse natwe nk'abanyina wanyu ba nyoko wanyu tuguhaye inka iwawe mu rugo ukazajya ubura amata abana uzabyara be kuzabura amata mbese ibyiza byose turabikwifurije tuguhaye uruhinja tukwifurije kubyara kobwa hungu na kobwa Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha abana banjye muzatunge mutunganirwe muzabyare hungu na kobwa kandi aba bashitsi bose aba bavandimwe bose baje Imana ibahe umugisha ntibibe ubu ngubu muzaze murisanga twabageneye imbuto uzagera mu rugo rwanyu ntakagende n'isari azahabona ibyo kurya azahabona imbuto Adamu na Eva muri Edeni batunzwe n'imbuto namwe imbuto ntizikabure mu rugo rwanyu Imana ibahe umugisha ibahe umugisha utagabanyije Amen nanjye na murumuna wanjye kubw'urukundo dukunda Arine na Steven twabateguriye impano twizere yuko muri uyikunde turakunda Arine muhaye inkawe na Steven kandi babwira ngo bagire urugo ruhire bifurije kubyara abahungu n'abakobwa kandi Imana izabane nabo muri byose umugabo wa Shangazi bita Jean Marie yantumye ngo mbwire Arine ngaramukunda cyane ngamuhaye inka arakoze cyane Shangazi arakagira inka hari inka sokuru yampaye yitwa inzira kurutwa yarabyaye rero mu rwego rwo gushyigikira Arine nanjye muhaye inka urakoze cyane urakagira inka rero twishimiye ibirori batweretse kandi twishimiye urugendo bagiye gutangira kubashyigikira rero tubahaye inka murakoze cyane mu muco wacu ntago abakobwa bakunze gutanga inka ariko ngewe ndayimuhaye arakoze cyane ati Arine
papa we ni mubyara wanje nanje ntabwo nagenda ntamuhaye inka nuko abura matura koze cyane urakagira inka mubyeyi no kugira ngo tubashigikire urwanyu rukomeze rukomere rushinga imizi natwe tubahaye inka murakoze cyane murakagira inka Arine yambereye inshuti nziza kuva kera ambera umuvandimwe mwiza ambera mukuru mwiza yangiriye inama nk'inshuti angira inama nk'umuvandimwe wanjye Arine ndagukunda cyane ubwo agiye gushinga urugwe tumwifurije ibyiza gusa azabyare hungu na kobwa kandi azahorana imana mu rugo rwe murakoze cyane tumuhaye inka urwego rwo kubashyigikira twabateguriye cyangwa se twabahaye inyana y'ishashi ejo cyangwa se ejo bundi tuzobashyikiriza imana izabe kubyara hungu na kobwa kandi ntimukabure amata ku ruhimbi murakoze cyane magaze hano nka Marene ariko ndi mu magaze nanone mu muryango wa Gasana ariwe mugabo wanjye yanumye ati Marene ugiye kwa Marene ku nshuti yawe kuva kera ndabizi none ntago twabura gushigishira ifamiye inshuti yawe kubw'iyo mpamvu twabateguriye inka bazabyare ngo nakobwa imana izabarinde izabubakire Arine ni inshuti yanjye cyane ndamukunda arabizi imana yo mwijuru yonyine izamuha urugo rwiza kandi kiruta byose izabaye kujya mwijuru mukagira amavuta mukagira amata mukagira bamuha nabagana rero yamarya ageze yamarya ashize eh urwasinge rero none acu ntibijya bishira mu kike none muri kano kanya turiho turimo kankubwira ngo reka nje kubwira data burasini mbure ko twageze twagezemo kwa muzungu kumva twageze kwa muzungu amahoro tukaba twamuhekeye kanjya ngo rero umumpe agakoni nabikije kawangiye kwa burasini wa rwamajonyi rwanamiza umutsobe murakoze Eh nuko amashimenshi cyane kuri aba babyebere kuganira neza amashanya ari hehe Tashibaho bashizikanunda Manuel Karame data nkunda Karame nawe Manuel nkunda bitarashira kambeta yo tsabihira Nuko Eh reka twongere rero tubashimire mu byukuri mwaje muduhekeye kandi twishimye twanezerewe twagiranye igitaramo cyiza nagira gusa ngo nkomare impungenge kandi nubundi nta nizo bigeze ugira si bwo bwa mbere mwadushingira ariko mubonye si nubwa nyuma namubonye niwe nabibonye kare nabaje na Steven yabimbwiye amen yibitinzeho gusa nagira ngo umenye kubwire ko umwana aje mu rugo aje asanga abanyirasenge nta kibazo azagira mu rugo kandi ndi umubyeyi nagira ngo umare impungenge ugende utuje umenye ko Arine yageze aho bamukunda ubwo rero murakoze igihe nikigera tuzaza kubabwira ku mwana yamenyereye naho ubundi Manuel uruha kandi gatoya yego rero twamuzanye ari muri zirankoni ibyo ndabizi na nibyo nakubwiraga wamubonye ko ari gajuri ndabizi ejo naramuka wewe n'umuhungu wawe bakoze amakosa uzabahane ubwa mbere ubwa kabiri uzabahane ubwa gatatu muranyumvara turakumva cyane mubyeyi nyaka wamfasha aza abana barabanye kandi ntazi bana zitongomanya zidakomanya amahembe ubwa mbere izakomane simbyanze ubwa kabiri zikomane amahembe ubwa gatatu uzamunzanire nje nanje bahanure
Ari mukobwa wanje mungu wanje mbaha umugisha witeka abane namwe aho mumumpera amashyi nyaboneka mumumpera amashyi amashyi menshi cyane nuko nuko murakoze naho ubundi nibyo nakubwiraga ntugire impungenge ni umwana uje mu rugo kandi mu rugo rumukunze ntugire ikibazo kandi nkuko bivuze nanjye ndi umubyeyi nihagira akaboneka mu rugo nzagakemura kandi niba ngombwa tuzafatanya naho ubundi ni ikaze kuri Aline wacu yageze mu rugo rwabo Imana ibahe umugisha nagiraga rero ngo Manuel oh mfite agakoni kawe hano ingo maze uzadutahirize abo basaza ingo se bunyenzi wabwira uti iyo twagiye ni amahoro aho ati maze rero kandi mwakoze reka rero uyu mukobwa wanjye abashikirize akabando ariko ntabwo ari akabando ko kurwanisha ahubwo nako kwicumba yangwe nimutangira kumanuka ya misozi mujye mushinga yego maze rero umukike nte maze aka kabando akagufashe wowe ndabona ugeze mu zabukuru hasigaye mugira urugendo rwiza mujyane n'amahoro y'Imana ubwo ejo tuzavugana tumenye ko mwageze y'amahoro mu gitovu igitovu iyo tovu nindi uhazira nda hazi mwaramutse aho se aho ni hiwacu nge rero yego igitovu nimu ntawe impamba deon burya ugukundira guha impamba kandi rero wabukimukumbuye mukaba mwanayigabana mukayisangira ngo mfashije maze tugabane kugira ngo twese tuzahunge akira mwana wama nuko nuko naho ndakuzi kugira ubuntu natareka nkwakirire mugira urugendo rwiza rero yego yego urakoze ati mugira urugendo rwiza uko murenze agasozi mutsinzureho data twese udukunda cyane ugira neza uri mu ijuru mubyeyi mwiza turagushimye cyane tugutereye impundu nyinshi kubw'uburinzi bwa bukomeye bwabanye natwe muri iyi minsi yose yo kubaho kwacu ukaba watwemereye kugera kuri iyi tariki ya 28 z'ukwezi kwa 9 nanone data mwiza tukaba tunejejwe n'igitaramo twiriwemo ndetse cy'abana bacu Steven na Arine bashinze urugo rushya ndagusabye mwami kugira ngo ibi birori niba hari aho twatandukiriye ndetse tukica amategeko yawe ndagusabye mwami kugira ngo ayo mafoto yatubabarire data mwiza ibyiza twakoze ndetse n'ibyo twavuze reka tugusabe kugira ngo niba ibyabonetsemo ibyo wumva byashimisha ubi data mwiza ndagusabye kugira ngo bitume twandikwa mu gitabo cy'ubugingo amen ko rero mwami ngweretse abana bacu batse urugo rushya ndakwinginze kugira ngo uzabubakire kandi mwami nanone nkuko basabiwe imigisha hirya no hino ndetse ababyeyi banyuranye bakabifuriza kubyara hungu na kobwa ndagusabye kugira ngo mbere ya byose urugo rwabo ruzaba urugo rugendwa ruzaba urugo rwifuzwa na benshi kandi data mwiza tugiye kuva aha tugenda ndagusabye kugira ngo ubwo tugiye kugendera mu byuma byakozwe n'amaboko y'abana b'abantu ndakwinginze kugira ngo abari ho tugenda imbere amen nuko rero ibyo ubona bidukwiriye twese byaduhesha ubugingo tukaguhesha icyubahiro ubiduhera ubuntu mu izina rya Yesu amen amen